Aba baturage bavuga ko umuyobozi wabo w'akagari ka Rwimishinya nk'umwe mu bakakwiye kubafasha kwiteza imbere ahubwo ngo arushijeho gukomeza kubateza inzara bitewe n'uko ngo aherutse kwirara mu myaka yabo akayirandura ndetse itarera ibyo yavugaga ko ngo ari kwagura umuhanda nyamara aba baturage bo bakavuga ko ngo cyari kigamijwe ari ugushakira inzira inka z'abakire. Iki gikorwa cyabaye kuwa gatandatu gikoreshwa na gitifu w'akagari na sosiyali w'akagari na mukuru w'umudugudu baje gutema imyaka bashaka kugira ngo ahantu hari igihandagaza cy'inka bongere bacyasubize kandi inka zihaca tukibaza ukuntu umuntu ashobora gutema imyaka ashaka igihandagaza cy'inka kandi dufite umuhanda twabuze n'ahantu tunyura n'abana bajya kwiga babuze aho banyura n'abantu babuze aho banyura nawe waciye wahabonye tukibaza ukuntu batafata umuhanda wose muri rusange ngo bakoremo umuganda ahubwo bakaza gukora umuganda mu myaka itarera ahubwo tukagira ngo mudukwikiranire muri iki gihugu biremewe ko imyaka yarandurwa itarera ese ko batwishije inzara basi mwadufasha mukadukurikirana mukaturenganura tukareba ukuntu twazaho muri iki gihugu nabo. Ibi byakozwe n'uyu muyobozi w'akagari bamwe mu baturage babibonye ndetse babikorewe bavugaga ko babifata nk'ubukunguzi bitewe n'uko ngo nta muntu muzima wagakwiye kwirara mu myaka ubundi ngo akayirandura. Ibi ni ubukunguzi nta handi nabibonye. Ni ubukunguzi. Ubusa bafata imyaka kuko gutyo karimbura. Sa niba ushaka niye mihanda ureko ngo wihangane abantu basarure. Hanyuma ukore ibibazo ushaka nka leta. Ese twego ntago turabara leta ku buryo twareka kurya ibyo twakoze. Eh twabonye ari ubukunguzi nubwo twahise tubivugaho. Ntabwo tuti umuntu uhangaye ibigori bitaranaheka bitaragira bite akarandura agashyira hasi inyuma y'ibyo byabimeze bite. Turavuga tuti n'ukuri ku umuntu yabwira atakira inaha ni nko mu kagote. Ugira ijambo uvuga ntiryumvikana. Ntabwo bari bakwiye kurandura ibigori bimeze bitya. Babishyire hasi bagomba kureka ibigori bikera yenda bakavuga bati igikorwa runaka kigiye kuhakorerwa ibyo ntibabitubwiye ngo tubyange kuko karumiye nuko bimeze ugeze aha haranduwe iyi myaka ukitegereza neza ubona ko nta muhanda ukwiriye kuhaba bitewe n'uko ari akayira kagana mu ishyamba rya leta akaba ariyo mpamvu baranduriwe imyaka bakomeza kuvuga ko ari akarengane bakomeje gukorerwa n'abifite ntago bikwiriye kubera yuko aka ni akarengane abantu babagiriwe ahangaha iyi nzira nta hantu ijya bwite ivuga ko hari abantu batuye ahantu cyangwa hari ibikorwa remezo ijya kujya kureba ahangaha inzira ihari n'ubundi yari isanzwe hari y'abantu banyuragamo abantu banyuraga bakajya mu bikorwa byabo nibaze ko nta muntu ugeze ataka ko akeneye inzira nk'abaturage nta nubwo bigeze batubwira ko inzira bazayikora kubera yuko nk'abantu bafite imirima bakabaye baradutumije nayo itifungo tukanabimenya ahubwo bishuye mu myaka barazabarembagura tutanahari bamwe nta nubwo twari twabimenye ko twari dutuye kure hayima bajyamo bararimbagura ubwo rero ngo nabanyenka bashaka kujya kubahacisha inka kandi nibaza ko muri iki gihugu cy'u Rwanda inka zikwiriye kujya mu biraro ntabwo zikwiriye kuri ku gasozi hanyuma rero aho karengane turimo kugirirwa numva nk'ubuyobozi bukuru bw'igihugu cyangwa se bw'ahandi hantu niyo bw'abigwa intara bukwiriye kuturenganura kuko turimo turarengana nta kuntu umuntu azahinga ngo ananirwe gusarura hanyuma inka zo zibe muri iyo myaka ziba ari zo zihirya aba baturage bose hamwe icyifuzo bahurijeho ngo nuko bafashwa bakarenganurwa ndetse n'imyaka yabo yangijwe bakabasha kuba bayirihwa icyifuzo cyacu ntekereza ngo namwe murabizi ko umunyarwanda wese abaho ari uko atunzwe n'ibyo kurya none imyaka twahinze barayiranduye twagira ngo mudukurikiranire nibura utu twaka twacu duhabwa agaciro natwe tubone icyo tuzarya mu minsi iri imbere ibi byatumye tuvugisha umunyamabanga nshingwabikorwa w'aka kagari Sabato Viateri ngo tumubaze niba koko ibyo ashinzwe n'abo baturage yaba yarabikoze ibi ntiyigeze abihakana gusa akavuga ko nawe yabitegetswe n'ubuyobozi bw'aka karere twagiyeyo na timu ishinzwe gukemura ibibazo by'abaturage y'akarere babukari mu muhanda badutegeka ko umuhanda wongera gusubizwaho ni muri ubwo buryo bamusabye kubyikuriraho arabyanga biba ngombwa ko dukoresha umuganda w'abaturage ni ukuvuga ngo mwabitegetswe n'ubuyobozi bw'akarere yes ntabwo navuga ngo twabitegetswe n'ubuyobozi umukandida wafashwe kitimu ishinzwe gukemura ibibazo ku rwego rw'akarere kuri icyo kibazo twari twahawe n'umuturage mu nteko rusange yabonye ko umuhanda ari uw'abaturage biba ngombwa ko umuhanda ukomeza kubaho
Ku murongo wa telefoni iki kibazo tukibajije meya waka karere ka Kayonza yatubwiye ko hari ibikorwa arimo ariko ngo nabisoza ari buze kutuvugisha gusa kuvubwo ntiyongeye kwitaba telefone yacu ndetse n'ubutumwa bugufi twamwandikiye nabwo yabusomye ariko ntiyigeza busubiza ndi mu gikorwa ariko mwari mukeneye amakuru ajyanye n'iki ikeneye inkuru twari turi gukurikirana mu murenge wa Rukara n'abaturage bavuga ko ubuyobozi bw'aka kagari ngo bwaje bugashyira abaturage mu myaka yabo bakayirandura itarera bavuga ko ngo bari gukora inzira izajya inyuramo amatungo mwareka tukava muri iki gikorwa hanyuma nk'abahantu bavugisha imwe mu myaka y'abo baturage yangijwe yiganjemo ibigori insina ibirayi ndetse n'ibishyimbo gusa witegereje neza ubona ko aha hantu hari guhingwa nta muhanda wigeze uhateganywa dore ko ari inzira igana mu ishyamba rya leta ndetse binavugwa ko ariho haragirwa inka za bamwe mu bakire batuye muri aka gace akaba ariyo mpamvu iyi nkuru tuzakomeza kuyikurikirana kugeza ubwo inzego z'ubuyobozi zizagira icyo zivuga ku byifuzo by'abo baturage abaturage baranduriwe imyaka n'ubuyobozi Umuyange Jean Baptiste BTN TV mu karere ka Kayonza Ubusanzwe mu muco nyarwanda isazi ni ikizira kuko iyo ikoze ku bikoresho bavuga ko yasize umwanda nyamara burya ngo abahanga bavuga ko ari ubwoko butandukanye bw'isazi aho twasuye umworozi wazo uri mu murenge wa Kirimbi mu karere ka Nyamasheke ese izi sazi zitandukanye n'izindi zisanzwe Isazi y'umukara aho itandukaniye n'izindi sazi tuzi nuko isazi y'umukara yo ntabwo ikunda umwanda ntabwo yo ijya ku mwanda nk'izindi sazi zose tubona mu gasozi isazi y'umukara yo yinywera amazi ntishobora no kuba yajya ku mwanda ubwo rero kandi ikindi isazi y'umukara nayoroye mu ntabwo izerera nk'izindi zose ngo ibe yajya ku gasozi ikindi rero naho bitandukaniye kandi sazi y'umukara yo ntirya inywa amazi izindi sazi zo zirarya zikajya ku mwanda hakaba hari n'uwayamagana mu rwego rwo kukurura umwanda cyane ku isazi y'isanzwe yo aho ibiri haba harangwa n'umwanda cyane ubwo rero n'ubundi twebwe ntabwo tworoye isazi mu rwego rw'umwanda tuyoroye mu buryo bwo kugira ngo tuyishakemo umusaruro niho rero itandukaniye n'isazi isanzwe umworozi w'isazi z'umukara avuga ko zifite intungamubiri zirusha za soya ku matungo aho umufuka w'ibirijana by'ibigori ushobora kujyamo ibyo bita amakoti biva mu magi y'amasazi y'umukara bakavanga mu biro bibiri n'igice ahari kujya ibiro 20 bya soya umusaruro w'isazi y'umukara tuyoroye kugira ngo cyangwa nyoroye kugira ngo iyi sazi y'umukara izabashe kujya impumusaruro w'ubworozi ndi mu gutegura mu rugo rwanjye ndashaka korora ubworozi bw'inkoko ndetse n'ingurube ubworozi rero ndi mu korora bukenera kurya zibiriya biryo byo mu nganda kandi iyo turi ku isoko tubona bihenze cyane ntiwakorora inkoko zigera mu 100 cyangwa 200 utafite ukoresha biriya biryo byazo kuko bihenda ngo uzabashe kunguka ahubwo ibindi kubitegura kugira ngo nimara kubona umusaruro w'ibiryo nzikomoraho mbashe kuba nakorora inkoko ndetse n'ingurube ibyo mu nganda bike bike bya burandangura nkavanga narangiza nkabisarura yo zimaze kugwira rero ntoranyamo izamaze gusinzira makoti yamaze gusinzira iba yamaze kwitwa pupa ihita yitwa pupa ubwo yo mbonye yasinziriye yo ntabwo nshobora kuyigaburira cyangwa se kuyiteganya ko nazayigaburira amatungo mpita ko nyishyira ahandi hantu habigenewe muri bimwe naberetse harimo utubido hariya tugera muri 2 tubitsemo izasinziriye bishyira ahantu hari umwijima hatari umucyo ugasa nk'utwikira yo irongera ikabyara indi sazi y'umukara kugira ngo mbashe gukomeza korora cyangwa ibashe gukomeza kororoka ubwo yamara kororoka yo ubwo ikomeza nyine ku mbega ikomeza kororoka noneho bya bindi byasigaye ntagize ntabitse ngo bivemo amasazi nibyo mfata ishobora gukoresha se amazi ashyushye kugira ngo bibashe gupfa warangiza ukabironga ukabikuramo ukabyanika
ubwo ukabibi kugashyira mu mufuka ubu ibyo mwarebonye hano mwizi ndobo ni iyo gahunda ngiye gukora kugira ngo mbashe kubyanika mbishyire mu mufuka nibimara kuma nzabashe kubikoresha mbivanga n'ibiryo by'amatungo mara nubwo borora ya masazi y'umukara baracyafite imbogamizo zo gutunganya ibiyakomokamo kuko ngo nta mashini zo kuyabyaza umusaruro bafite bakabasaba ko bahabwa ibikoresho bigezweho nabo bakiteza imbere ikindi nk'ubu dukeneye ako kayungiro gatandukanya amakoti n'ifumbire ikindi dukeneye cyangwa se numva nifuza kamashini kamfasha kugira ngo mu gihe namaze gusarura amakoti nazanitse zumye mbashe kuzisya mbe nabika ifu aho kubika amakoti zumye gusa kuko yafu niyo ishobora kugifasha mu buryo bw'umuvango bita mu buryo bwiza iyo mashini rero nayo nari nyikeneye ndumva iyo nabyo mu bitubangamiye nabyo birimo rwose Umuyobozi w'akarere ka Nyamasheke Mupenzi Narcisse mu butumwa bugufi yoroje BTN TV avuga ko bazasura ababorozi bakareba ibyo bakeneye bakabafasha yagize ati twateganyaga kubasura kugira ngo tuganire nabo Akimana Ernest BTN TV mu karere ka Nyamasheke